Ariko makisha umuntu ushengiwe indaya arapfa baramuhamba kubera ubushyuhe bwacyo shengewe kiragahora n'amazi cyishe umuntu umva rwose ndabasabye mwakabyaramwe mumbabarire muncumbikire kukuburire nabuhaze n'amatako ntari kubasha kwegerana neza nje mu muhanda nabuze na moto yo gutega nuko kumbonisa niyangera isimwe yanjye uteruye iyi ni yayindi yanjye ugize ngo reka ntago ari iyawe iyi ni iy'umugabo wanjye ndumiwe shaka mbona imeze nk'iyanjye yarakibaju shaka ko ari iyanjye ntiruye iyawe se yaba yaragezeyo yaragezeyo gute se urabona idafungwa nk'iyanjye agahinda karakanyagwa bami kakunyweshi igikoma warahora gunywa byeri agahinda karakanyagwa kakwiriza mu rugo kandi wari umutwitsi ugize ngo agahinda karakanyagwa Jesus is love is what aso ninda kuge kubantu bandi babyukoteka ibikoma Yes way. No mugabo nasohora zinduka wiceye kumba burwo nuva. Mfana hamagamo. Mfana hamagamo. Nsabuntu ibaze nkagize nk'abantu baza kudusura. Bagasanzwe Yesu. Mbabura y'igikuma ya masaha. Basura se gusurana muri guma mu rugo birembe. Data. Sungumva nasohora. Ndo kumwe. Ano muturanye saba kubona. Muturanye rikumenya. Yesu wose ntago hatuye abantu. Ako ajye gabanye. Ngomba kumenya inusu yifu ivamo igikoma kingana gute. Nabonye wewe ko. Niyo mpamvu muzana amataye je ntaza ninde nanjye ndashaka none nanjye ndashaka kuzana amataye ariko ndumewe ko no kuvanga abandi bazakora amabuno nawe ukora imwe we mata kamuge winsakurize simpe ni we genza gake wambgaho singukweke mu buriri ngo utangiye kunyata ngo ngera ongera ongera none zo byari bivuza ko nta mu buriri ukaza uguteka uko mahanga singiye kwicwa n'akazahora mbabarira Yes way. Ibyo ngo kwa banyeru guma mu rugo nawe washize, wasaze wasize. Bana nibira. Ejo ni mutene ndatukabyara, tukabyara buri munsi tuzabarereje. Indaya mbaye. Za yintere ni tuzamurera. Ubu ni to ni mama barusotse wambaye zambi. None. None. Angwa. Yesu. Madari ka mubwizu, ntabyo twongera gukora. Ngo bite byarunga mbaje ntabyo nunje ariko ufite ikibazo mu afazare ndemera ndare hanze ni miti ntibayifata ko te ndi wazanye corona urashaka kunyica uranyica nziri nihishe corona mu nzu ninda yizo ushaka kunyica Adaya Yes way Andere bitches. Funke. Andere bitches so nyeretse. Jesus is love. Amata. Are we going to take you? Mata kobando bagore bari gutwara nda muri guma mu rugo. Hauze kumara icya. Utari mugabo mu buriri uje kumara icya nda. Ariko sa mugabo waje kabanye mu yugiro hundo. Shu mugabo yanzenye. Ubu mutuvuga. Aha masaha hagize sambiri. Za mu gitondo amaje gukora 10. Ubu simo koko narushye rwose kuba nigisha. None sa anga hanubuhukiwe. Ariko se wowe wajuka banyumushiho ugira. Wajuka wabanjuka mwumva ikibazo. None singi ni murugo y'abazo ni murugo y'abazonzwe n'uguri. Korodira tango bigenze ngo umugabo yanzengereje umva rwose mana nyagasa ni ngo umugabo kuzo mwa. Yakubise se? Yakubise. Guhera mu gitondo bya. Jesus is love. Cyamye zo kuryama se ibintu biraho bisanzwe. Ariko ntabwo uri kubyumva wowe nyine twahoza mbwira ngo ni impindu kiri nshuri cumi. Seri kangura sikintu. Kugira tugaruke inyuma gato. Sibyo uyu mugore se rwuva ngo umugabo amutinye Yesu nagucinye mahama hamwe ubone hamahama ngo ubone ngo se sabuga ngo bari baryamye ubone oya hamahama ngo agukanga sha mbani biraya ah kunoze eh se rwuva ngo we rwuvuga manda bagore ngo warapfutye tasu umva rwose ndabasabye mwakabyaramwe mumbabarire muncumbikire kukuburire nabuhaze n'amatako ntari kubasha kwegerana neza nje mu muhanda nabuze na moto yo gutega nukuza ntwaye kino gikapu moto zabo rwose
Ako uyu mugabo asha kuba samba ngiki nakizanye pe ubusubira ari kugisiga mu rugo noneho batareka mugire fatu mwanzo uvuga ko ari inshuti yawe aratinda handa mwasa uravamo eki ariko mu musaza eki ndakubye ngo aratinda ndamubarura uravamo yesu we ahubwo reka mpishe igikoma nshira mu ijigo kire no murindi ubundi mbagasore nkwere ngo ndakubarura I'm not going to be able to do it. Come here, can the monk and you wash it down? Fonker! I come, go wounding, Jane, and Bonotan.
Uyu mugabo nawe yabimbwa yabimbwa ko. Imwe saho. Ni imbwesha undu muzigo nk'uyu amumuciye gute. Da gashkingi. None se? Ucogozaho nta kabyerera. Yego kubona we nasize ari utetse igikoma ahubwo narinzi ko abagabo mwese musigaye mutetse ibikoma nango narinzi ko hano ndi busange nawe ugitetse. Kino gikoma ubona kirimo nk'amakazi atatu. Yego. Umva madari kankubwiye. Ugize ngo birakwiye ko abantu bagomba kuhaba amagirira. Naho ziba nabyumva. Uyu munsi n'uriya mugabo ejo ni nje. Uyu munsi n'uyu ejo ni wowe. Sibyumi we. Umuntu baturugo rw'umuvandimwe ndutere wakabarira. Sibyo. Mugira inama. Asure kumugabo. Andaya. Ni gutera akabarira. Ni gutera akabarira rwose. Okay, ni mara gutera akabarira. Naringize ngo nokuryama. Ugize sigara. Aho gutsukyama na byose nabwemeza. Kare gende umutera akabarira. Ngataza utazasenyuka. Ngoya.